Iyo abanyarwanda babonye umugore w'icyatwa n'igishongore ufite n'umugabo w'umunyacyubahiro cyangwa se ukomeye mu bundi buryo wenda umutunzi ukomeye yasambanyijwe n'undi mugabo uciriritse, bakunze kuvuga bati burya koko igishongore cy'umugore nicyo kimbwa. Uyu ni umugani rero wakomotse ku mwami Yuhi Mazimpaka ubwo yari atuye ku ijuru rya Kamonyi hagati y'umwaka w'igihumbi 1668 n'igihumbi 1699. Uyu mugani nakunze kuwumva bikantangaza nkibaza aho ukomoka n'icyo usobanura. Ushobora kuba nawe warawumvise bikamera bityo, cyangwa se akaba ari ubwa mbere uwumvise ariko ugaterwa amatsiko n'icyo waba usobanura n'inkomoko yawo iyo yaba ariyo. Reka rero turebe intandaro y'uwo mugani ngo igishongore cy'umugore ni nacyo kimbwa, wakomotse nyine ku mwami Yuhi Mazimpaka. Uyu mwami Yuhi Mazimpaka niwe mwami wa mbere w'Umunyiginya wategetse Nduga birambuye, yoherejwe na Semibambwe Gisanura akava i Bumbogo akubaka ku ijuru rya Kamonyi akahatura. Nk'uko rero twabibonye mu kiganiro twakoze kivuga ku nkomoko y'imvugo ngo gukura umuntu aho umwami yakuye busikete, iki kiganiro wanasanga kuri cano yacu. Umwami Mazimpaka yafuhiraga abagore be bihebuje ndetse akanagira imfizi yabimufashagamo. Iyo mfizi ngo yaryamaga imbere y'umuryango w'inzu abagore b'umwami bararagamo, nuko ikivugira umuntu wese ushatse kuyisohokamo nubwo yabaga yamuretse akinjira. Hanga ndabibutsa ko umwami Yuhi Mazimpaka yari yarasize abagore be bose mu nzu imwe ngo ajye abone uko abashyiriraho ingenza batamuca inyuma basambana. Nuko ubwo rero iyo mfizi yivugaga hari umuntu w'umugabo ushaka gusohoka muri iyo nzu, Mazimpaka yarayumvaga nuko akaza kureba ikibujije amahwemo. Yasanga rero hari umuntu w'umugabo washakaga kuhinjira, umwami yahitaga ategeka yuko abohwa agashahurwa, ubugabo bwe bugacishwa ku muriro mbere yuko bumanikwa ku gisenge cy'inzu abo bagore baryamagamo. Nguhaye rero ikaze wowe udukurikiye muri aka kanya kuri cano y'Ikinyarwanda n'umuco nyarwanda, uri kumwe nanjye Nirumara Intwari Nkunda Amahoro. Reka dukomeze turebe iby'inkuru. Umwami Mazimpaka yagiraga ngo n'isindwe rikabije, nuko rimwe rero agahuza isindwe n'iryo fuhe rikabije ry'abagore, maze ibyo bikorwa byo kubafuhira bikabije bikarushaho kwiyongera. Uretse n'ibyo byose kandi yanagiraga amakaburo, nk'uko twabibonye amakaburo nkabibutsa ko ari ibisazi by'umwami cyangwa undi muntu ukomeye, ndetse ibyo bisazi bikaba byarakazwaga no kunywa urwagwa. Kubera rero ukuntu Mazimpaka iyo yanyoga urwagwa ibisazi bye byarushagaho kujagura, abami b'u Rwanda bavumye urwagwa maze ruba umuziro kuri bo kuva icyo gihe kugeza no ku ndunduro y'ubwami mu Rwanda ku ngoma ya Kigeli wa V Ndahindurwa. Nta mwami w'u Rwanda wanywaga urwagwa. Kubera ko rero aho ngaho hazaga abagabo n'abahungu benshi, Mazimpaka yakomeje gushahura buri wese yamfizi yivugiraga cyangwa se akanakekwaho kurongora abagore be gusa. Ibyo byakomeje kuba kugera ubwo yashahuye ababarirwa mu ijana. Uyu mubare rero wagendaga uzamuka wabo yashahuye atyo, rubanda barasahinze batera isahaha bavuga bati Mazimpaka azamara abantu mu gihugu abashahura ngo nuko abagore bari abasambanyi. Nuko ibintu bikomeje kudogera, hari abagabo bishyize hamwe maze bajya kubwira umwami bati abaturage barakuvuga nabi kuko ushahura abagabo, kandi kuva u Rwanda rwabaho nta munyarwanda wari warigeze ashahurwa, hashahurwaga gusa abanyamahanga kandi nabo baguye mu ntambara yo kurwanya u Rwanda. Nuko bati none ibyo wowe umwami wadukanye byo kumara abagabo bashahura waba warabikuye hehe? Bashize amanga mbese bamubaza ikimutera kugira atyo. Nuko umwami Mazimpaka yumvise ibyo akora afuhira abagore be nuko rubanda bayifata, agira ubwoba yigira inama yo kutazabyongera. Anasezeranya abo bagabo n'abaturage babatumye ati sinzongera, rwose mushyire umutima hamwe. Icyakora yarababwiye ati ariko nabireka nagira nzashaka umuntu uzajya abandindira kuko njye ntabwo nabizera ngo mbashyire amakenga. Abo bagabo baramusubiza bati ibyo nta shyano ribirimo,
uzabikore ntacyo bitwaye. Bukeye rero koko umwami Mazimpaka ahamagaza umuhungu witwa Rugira rwa Gashabi w'umwene Gitore, amushyira mu ruhame, nuko aramubwira ati: wa mwana we, uziko ngukunda, none ngiye kugushinga umurimo ariko ukomeye. Uzajya undindira abagore, ntihakagire umuhungu ugera aho bari, kandi ntihagire uzagucaho, uzabiryozwa. Umurimo wawe nuwo gusa. Nuko Rugira abatangiye akazi. Icyakora kera kabaye rimwe, Rugira harugo yararinze abagore b'umwami ngo badasambana nk'ibisanzwe, ariko akubita akajisho ku bibero by'umwe muri bo wariho yota, abandi bagore bagiye kuryama. Akimukubita amaso aramurarikira, kuko nawe yari umusore, yari umuntu kandi yari muzima, ntiyari ikiremba, nuko aramwifuza. Agerageza kwijijisha no kwiyumanganya, ariko bibi by'ubusa, akomeza kumushaka binagaragara inyuma ku mubiri. Ibyo byose rero byari birimo biba umwami Mazimpaka yumviriza, abikurikiranira hafi y'inzu, kuko yari yahaje bucece yomboka kugira ngo yumvirize ibibera mu nzu y'abagore be yatari hafi. Muri uko kurwana rero n'umubiri ngo utamutamaza, Rugira ngo yarararamye areba hejuru, yitegereza amashahu y'abahungu aho amanitse mu gisenge cy'inzu, nuko atangira kwiyama ubugabo bwe bwarenze bukanga gukwirwa mu ruhu. Arabubwira ati: wacubye da, dore naguhendahenze urananira, nkuri iyi nzara uranga urangarambana, harya ngo uramaranira kuba umusaga kuri ririya jana rimanitse mu gisenge cy'inzu? Wacubye, mbese yari arimo gutonganya ashaka nko kubwira ati: waretse kuntaba mu nama, ibyo urimo ni ibiki? Nuko Mazimpaka yumvise ayo magambo aramusetsa cyane, ahamagara Rugira aramubwira ati: mwana wanjye, humura, ntabwo ubugabo bwawe buzaba umusaga kuri ririya jana. Nuko umwami yinjira mu nzu abaza Rugira ati: mbese ubundi ubugabo bwawe burinda kuba umusago? Abandi baryama uwongu wakora icyo aho ngaho ku kirambi. Mazimpaka abwira Rugira ati: n'ubundi ntawe uragira izitagira intizo, uyu mukobwa ndamuguhaye, mujye muryamana, ariko ujye urinda abasigaye. Uwo mugore atangiye kwijujuta, Mazimpaka ati: urarevura nkagutanga. Nuko ahebera urwaje aba umugore wa Rugira atyo. Hashize igihe umwami Mazimpaka yagiye gutembera ari kumwe n'abahungu n'imbwa ye nziza yakundaga kurusha izindi. Muri ubwo butembere iyo mbwa yabaye intandaro y'igitutsi kimunogeye cyo gutuka ba bagore be ngo bari abasambanyi yashinjaga kumuca inyuma. Ubwo rero barimo gutembera, iyo mbwa yaciye ku mazirantoki irayarya nk'izindi mbwa zose. Mazimpaka abibonye biramutangaza, ariyamira ati: igishongore cy'imbwa nacyo kirya mazirantoki. Ubwo yashakaga nko kuvuga ati: bishoboka bite ko imbwa y'ibwami itagize ikibuze, zaba inyama, yaba amata ndetse n'ibindi, yabirengaho ikarya umwanda nk'izindi zose? Hagati aho ariko yiha n'igisubizo giturutse muri kwa gufuhira abagore be kwamaze igihe kanahitana benshi, maze aravuga ati: ariko si ubundi, ni kuki abagore banjye basambana n'abandi bantu kandi ntacyo bamburanye ndi umwami? Ati: ndabimenye burya, igishongore cy'umugore ni nk'igishongore cy'imbwa. Iyo mvugo rero yakoresheje dusesengura uyu munsi, yashakaga kuvuga ko abagore b'umwami Mazimpaka n'imbwa ze bari kimwe, bitewe n'uko bose bandavuraga bagakora ibidakwiye kandi ntacyo babuze, ntacyo baburanye ba nyirabo. Ni ukuvuga iyo mbwa ntacyo iburanye shebuja umwami ibwami, ndetse n'abagore ba Mazimpaka ntacyo bamuburanye nk'umwami. Burya rero ngo umwera uturutse bukuru ukwira hose, niko n'ayo magambo ya Mazimpaka yamamaye mu gihugu ahinduka umugani baca iyo babonye umugore w'igishongore yasambanyijwe n'umuntu babona ko badakwiranye. Nuko bakavuga bati: burya koko igishongore cy'umugore nicyo cyimbwa. Ngayo rero amagambo umwami Yuhi Mazimpaka yakoresheje ashaka gucyurira no gutuka abagore be yashinjaga ubusambanyi, akabahuza n'ukuntu iyo mbwa nayo yitagaho cyane nta kibuzi bwami yamutengushye irya mazirantoki. Nuko akavuga ati: koko burya igishongore cy'umugore nicyo cyimbwa. Nizere ko rero noneho ubisobanukiwe, ubutaha nubyumva ntibizagucange cyangwa ngo wibaze aho bikomoka n'icyo bisobanura ni icyo ngiki. Mwakoze cyane rero kudukurikira, ibiganiro byacu nakagaruka, naho ubutaha.